babakira kukindi mutwetera abantu mutwayirwa n'ubururu mutwayirwa hanga abateze bakaruru uzamaze n'abantu babwinde nose mugatera abantu ubatwarahatse bakiganisa kandi ngo matwabasinga wenyine basima wewe rugumira amazima izima n'abaramuzi umuramuzi w'amazima wo kwemera muzi yaramurage yajya buriho ngo ahe ibikapa by'isente mbere yo kubihabira abantu bagira akaruru kanyu bagatera ke bagaraba muke barunda guha umusente ondoro yanyu abundi rose bazarubaju yagarukira aho yagira ngo umuhumuza kugana amaboko ya mupi bari bakanateganisa bantwara umukoti sente zobona ntazikoraga he umukoti abaroya barye sente nyinshi ziraponipa abantu bakorera imirimo bazigaruraga he umukoti hati muramuza ajya izo zona tuzibare bari bazishashire tubare Bereyim de zihinden çıkmaz, çıkmayın. Kırmış yoğuna. Bak da bak da